Ariko nawe, ariko nawe utinya Mperuka kumusoma. kumusoma murambagiza. Reba imyaka ishize. Iwe aragusoma ariko. Nese ubwo ngubwo Kuri gahunda batandukaniye he? None nese bigenze gute? Reka kwica umuntu. Cameraman, buretse, buretse, cameraman, buretse, buretse, man. Nese ibyo birimo? Nese reka mbabaze. Man, igirayo. Man, ndakufita. Uramuvaho, uramuvaho. Wimfata. Man, wimfata. Man, wimfata. Amaye nka data. Ni Souvenir, turacyari kuri Kigali 250. Mpagaze mu muhanda, ahantu n'ubundi mu gace nako si ngombwa kubabwira agace, kuko natangiye kujya mbona mbabwira agace, mukajya mumpamagara ngo ngeze ahantu ngo mu cyagi wari uri. Oya, uyu munsi rero ndi hano n'ubundi, ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane, muramumenyereye, mumaze kugenda mumubona kenshi hano kuri Kigali 250. Yamamagaye, yambwiye ko afite surprise nyuma ya bya bintu byose mwabonye, ngo buriya ngo yaje kugira gute, ngo bakomeje kujya bivuganira n'undi na Makanika. Niko yambwiye. Yambwiye ko n'undi ubucuti bwakomeje, rero ariyo mpamvu agomba gutungura Makanika, cyangwa se papa w'abapapa, muzehe. Ngo arashaka kumutungura, ngo bafitanye gahunda, ngo banye gahunda yo guhurira hano, ngo hari ahantu bashaka guhita bajya bagasangira, bakinjoyinga. Ariko bambwiye ngo nanjye ngomba kuba mari nk'umuntu wagiye ukurikirana inkuru zabo cyangwa ugiye ubaba hafi. Barashaka ko nza kuba mari n'abantu bose bakaba babibona, bakabona aho ibyabo bigeze. Njye rero barabimishe, nari nzi ko wenda byarangiye hariya, ariko uyu mukobwa yambwiye ko bakomeje kwivuganira, baganira, ibintu bwo bimaze kumera neza. Bite? Ni meza nta. Safi, namaze kumenya none ni Safi. Yego, rero wabereye izina urarifashe. Waje wikozeho ko ndeba wambaye neza. Cyane, ntabwo ari cyane, ni ibisanzwe. Witeguye, baby? Ya, yego. Buriya nuriya tumwite baby, ni baby cyangwa ni muzehe? Byose birashoboka, ntarebe. Ok, ndabasuhuje neza, ndabaramukije. Ni Safi na mwaba musanzwe mukurikirana, tukaba twari tugiye nyine kumutungura, yego. Cyagiye hari abantu bakubonye bagusura n'amasume, baravuga ati: "None uriya mwana biramugendekeraho gute?" None tumvishe inkuru nziza ko mwongeye kuvugana. Ubu ngubu ahantu uri kuba ni hehe? Yagushakiye aho kuba, bimeze bite? Aho ntabwo navuga kano kanya, ibyo Mubiziranye? Ikiganiro, yego. Kubera ko njye nabonye bagusohora, ndavuga ni sha, numva nanjye birambabaje ku rundi ruhande, ariko none natekereza ko twakugiriye inama ukanga kumva, ndavuga ati buriya ni wowe wizize. Kumbi mwarongeye murahura, ariko ibyawe na Makanika nawe wabyivanga. Ntawakivanga mu rukundo rw'abantu babiri None se bwo nanone ku rundi ruhande, ubu ntabwo ubona kuri gukora amakosa? Wamaze kumenya ko afite umugore mukuru, afite abana bakuru, ngo noneho ngo abana 13, byarantunguye cyane, njye ntabyo narinzi. Ubwo urumva wowe akandi kamaro ari akahe? Ntabwo ari amakosa, ibyo bindi uragenda ubimenya imbere, ntabwo ari ngombwa yuko mbivuga, ugasanga nyine n'abandi bose tubamaze amatsiko bagiye kudukurikirana. Yego. None rero wambwiye ngo ngomba kuba mari, gahunda yawe ipanze gute rero muri aka kanya? Gahunda ihari ni iyo kumutungura nyine, tugiye guhura, ariko nyine ibindi nabwiye nanze kubivuga kugira ngo tubanze tugire iki, yahura bibona nyine ibindi. Yego. None se ugiye kumutungura gute? Ngewe numva ko wenda ko ufite nk'utuntu runaka ugiye guhita umuhobera, ukamuhereza ibintu ari sawa. Turahari, navu nanze kutuvuga nyine, barabibona ibiri bikurikireho. Okay. Nabivugaho. Ni abanyamatsiko. Yego, ahubwo twagenda ngera. None se mwavuze ko muhurira he? Nimba sinzi nimba wamuhamagara, kuko ndashaka kugufasha muri gahunda za nkahita nkomeza. None se ubwo niyakubuza? Muhamagara. Cyabuye. Wakoze gahunda n'umuntu ukaba telefone yakuzimanye, ubwo bimeze Nyine bite? yanzimanye nacyo, nimero ye ndazizi, turashyira muri phone tumuvugishe nari nimero yawe hari afite se? Nimero hari? Njye yaramborotse. Ako mfite indi simukadi mo hano ya kabiri ya 079, ngura ama unite n'amabando, iyo nayazi niyo ngiye Bari kumuhamagaza. Umuhamagaza rero. Okay, bakunzi ba Kigali 250 rero, ndabasaba ngo tuze gukomezanya nk'uko mpora mbibasaba, dutangirane aka kanya, tuze no kugirana hejuru. Nutarangizanya nanjye urahomba. Buri wese agira amatsiko yo kumenya ngo uyu mukobwa nyuma y'ibyabaye byose, we na Makanika bagiye guhurira mu biki? Niwinjira no muri lodge, ngenda bagendaho njye na cameraman wanjye Blaise, tuba turi kumwe mu misozi impande n'impande. Nomero ya telefone ni 0789271685, cyangwa ukanyandikira n'ubundi kuri iyo nomero iri kuri screen, ubundi tukaba twaganira. Nimba ari aho unuma ukanuma, nkagutumikira, ibintu byose bikagenda neza cyane. Instagram, TikTok, Facebook, hose ni Souvenir TV Show. Mujyeho mu following, YouTube mukande subscribe kuri Souvenir TV Show, ubundi tujye tubana muri show za buri munsi. Reka muhamagare rero sasa, ni kumuhamagara, ariko se nimuhamagara akahita abona ko turi kumwe, ntabwo ari bubigire intambara? Ariko icyiza nuko atayizi, ubwo wowe ndahita nguhereza umuvugishe, kuko njye muvugishije yahita avuga ati: "Eh, uyu mutipe aranshakaho iki?" Asigaye anyitwaramo inabi. Mbese nomero ye se nimba naranditseho ngo iki? Asigaye anyitwaramo inabi ngo iki. Ariko mbere ya byose mugende gushaka nomero ye. Reka mbanze nsuhuze umuntu wanjye. Nomero ye se igiye he? Kandi mbanze nsuhuze umuntu witwa Cynthia, ndabizi ko azareba iyi video. Cynthia, ndagusuhuje cyane, urabizi ko ari ku mutima. Aha nayibonye sasa, si iyi ngiyi se? Igiye he? Igiye he? Igiye he? Nyivuga Cynthia mise mbura nomero ye. Cynthia, nawe uzankorera ishyano pi. Aha nayibonye sasa. Cynthia ni urubavu rwanjye, ndakubeshya nawe. Cynthia ni umushuti wanjye wa danger, ni best wa danger, danger, danger. Kureba muri comment ndamuhita. Cynthia se ntago ajya apfa kubireba, aba afite akazi kenshi gakomeye. Suza n'Abarundi muri rusange, Abarundi bagiye kuzama mu kazana byihuse cyane. Uhita uvuga, ntabwo nshaka ko amenya ko turi kumwe. Katitaba se kandi noneho, mana we! Si uko atitaba, ntabwo ajya yitaba nomero atazi. Umeze ute bebe? Kamera shu. Yego Yezu, uri hehe se? Ahantu nangiye kunywa akabyeri, ariko kari kagezemo hagati. Okay, wakihangana ukamanuka tugahurira hahandi? Yego. Reka nze nyama. Okay, narebe ngabanguka. Yego, ubwo uragera hano nyine kuri aka gahanda gato kazamuka kajya ruguru. Ubwo uraza ugere ku gahanda kari hano, niho mpagaze, kahita kazamuka ruguru nyine. Yego, ngabanguka. Wow, nizere ko rero ibintu biza kuba ari sawa. Umwiteguye gute? Bamuteguye neza. Nabanguke nyine. Urazi ko umugwa muti mutera n'akabizo mwah. Urahita ubigenza gute akabizo twumve? Ah, ese si ibisanzwe ngo Wow, ubwo nizere ko ariko biza kuhita bigenda. Ariko se njye bundi kwibaza byancanze, ibintu byanyu njyewe ubu bimaze no kunyobera. Ni ngombwa ngo bigucange, kuko urumva ngiye kubivuga nangiye kumura amatsiko n'abandi bose badukurikiranye, haba ku bafana bagukurikirana cyangwa se ku bafana Safina, numva nyine nawe ngiye kubyica. Ubwo rero rero ko muhurira hano kuri aka kayira nawe ati mune urabona niyo kari nako ndikubona ni karitsiye n'ubundi zisa neza n'ahandi abo. Zaba mwahuriye hafi karitsiye muhite yaho. Mukomeza mujye iyi modoka niyo mugiye kugendamo se? Dore nguriya yaje. Okay. Twagiye. Gusa nabona turi kumwe naza kurakara. Oya, ntago arakara ntabe. Ariko nabonye makanika nanire biki. Okay. Tuce hano imodoka se ahasha imodoka y'abandi ntuyifatire, nzi ko ari iya makanika, none nasanze ari saa kintu. Ariko namwe muzayigura, wowe uracyari muto uzayimugurira, sibyo? Twe tuzayigura nta kibazo cyane. Bamwita makanika. Makani, abashaka kuba utamaye amakuru, ariko ntabwo tukiri inshuti. Komera cyane. Suza abakunzi ba Kigali 250, ariko mayi urashaka kubanza ukamuhobera. Nabimukumbuye. Abakunzi ba Kigali 250 rero, ibi bintu urabona ni byoroshye kabisa, ariko tugomba kubikurikirana tukamenya ngo bimeze bite. Niko makani, bite? Isaba. Turatuburanye. Ariko ni akazi umuntu aba yirukamo. Duherukana ari mu mvururu, ibintu ari danger. Ariko uyu nta kintu mpfa nawe. Kumbi hari ukuntu mwari yibese, mwari mubiziranyeho, musigaye muhura n'ubundi. Arega bariya abagore bo mu cyaro nta discipline. Nese mwarasubiranye koko? Yego. Ngo muha akabizo. Niba mwarasubiranye muha akabizo tubibone. Nari muze duhagarare hano. Cameraman, mbabarira uze ngwino. Ase nimwasubiranye se? Nanjye nzakamuha umunsi. Makani, ngwino hano. Ni tetse nese ntabwo uri proud. Njyewe igihe nzakamuha, urumva. Aya, nimba mwarasubiranye reka guha akabizo cyangwa ukamuha. Impamvu. Mu muhanda rwagati. Hano ni mu muhanda, natwe twagiye ku ruhande. Igihe yageze akamuhera. Ntega amatwi. Reka wakaguhe basi, nimba wakaguhe. Ntabwo, oya. Ntabwo se bite? Ngo muhoberane basi, imibiri ku mibiri. Muhoberane. Ikimenyetso gihari. Celebrating arab. Sibyo? Ikimenyetso gihari. Iwe nambwira ngo tugiye mu murenge. Sheniza ry'Imana nzakamuha. Ariko undi kwibaza uriya mugore nabonye ahingutse hano byagenda gute? Uriya? Ibyo wivugisha. Azaze. Ahubwo se ari bwumirwe atarandi twajya gutera Ariko si igikumwe. ubundi Wiyemeje guhangana nawe neza neza, avuga ati umva ibizaba byose. Ejo nzaguhamagara nguha amakuru y'ukuntu tugiye kujya mu murenge. Nta makuru ufite? Tuhita tuva nina. N'ubu sinarinze ko mwasubiranye. Tuhita tuva nina aha ngaha. Makanika ati turagiye, mugiye kurira rutema ikirere. Oya, ni ngombwa umuntu akabi. Mugiye kujya hanze se cyangwa mugiye kujya mu ntara cyangwa n'undi muri Kigali? Iyo wagiye kwanganya akabwana yangana n'ibibwana byayo. Ubwo rero uriya muntu uza kunsenyera yirukanka anyirukankana n'abahungu be ntago mbibara neza. So rero gahunda yanyu niye yambwiye ati arashaka ko abakunzi ba Kigali 250 babibona byose, sinzi mugiye gusohokera nanjye ariko murangurira. Abe turakugurira bombo nta kibazo. Bombo umuntu w'umugabo uzi ko mfite ubwanwa ba mfite na girlfriend. Ambasi yirebye agutwara icyo nkajya mbere kubwiyemeza. Uzi ko n'abandi bazibuze. Ese ubu nawe ngungureye bombo bakumva ari sawa. Ngaho se genda yizanire shawe. Numvaga nanayishaka. Uri kumwe n'umugabo nanjye kwa ngoma. Niba nshaka iyawe. Uri kumwe na daddy, uri kumwe na bu na umwitande ubundi yo muri kumwe umwita kaye. Ni sheri. Wowe umwitande. Ni sheri nyine sinzi. Turazamuka se turamanuka kumara duta umuhanda. Hano siko ndawagira ngo tuba tugiye iwanyu. Hano hano Uganda hasi cyaje twarahaciye. Ni ku muhanda wa ruguru wa. Ruguru kumbi. Kandi haba hari umuhanda wa ruguru. Mujye mu marogesha mujye gukora iki niki. Nawe gira umunwa nawe nta kiza. Murinjira nanjye ninjira. Muze nyine. Uko ndabona ikibazo ndi kubatanga imbere nkaho ari njuzaho umugeni nge wahinze cyane. Nirinze kubatandukanya nyine ni kwanga kubajya hagati kugira ngo bitagenda nabi. Twana twamuguriye. Wamamagaye ngo nze mbe igishushanyo ngiye ngomba kuza nkabaza mukanansobanurira. Urabona tumubereye se? Mwajyanishije hejuru ariko mwana bijya kumera kimwe. N'inkweto n'ukuntu. Ongera zamura turebe. Naringize gutya. Umukobwa warategura. Niyo mpamvu uba warakatiye abakecuru ukigira mu bana sha. Urategura. None se wabona uriya ntiyatinyuka kugusoma. Ako naho ariko nawe utinya kumusoma. Murambagize reba imyaka ishize. Iwe aragusoma ariko. Nese uwo ngubwo nkaba. Kuri gahunda batandukaniye he? Ibyo ngibyo nakuze ngo aha ni mu muhanda. Nyine ngiye mba mfite amatsiko kumenya ngo wenda mu rugo urugo rwa mbere kuri uko byari gute ahandi ni gutya bimeze gute. Ugiye kubizananyamo kidobya kandi byari ibintu byiza. Twagiye icyo mfa nuko ibyo mufataho nanjye ndabifata. Muri bungurire. None se mbwira nyine. Gahunda ihari turakoze tuzamuke turatambika nimwe mu nyobora. Jyaho gahunda ihari. Aha uko mbona wahinze nkari wowe wabiteguye reka ni gahunda ari yanyu bimeze bite. Nyine turi kuzamuka gake gake nyine tuganira. Ngiye nabahaye iminota 30 ngomba kwita nsubira muri gahunda zanyu. None se ubundi kuki wifuza ko wenda haba hari itangazamakuru kubera iki nyine mwifuza ko haba hari itangazamakuru? Nyine ni agasiripurize nashaka gukora. Mubanguka ariko. Ese bigenze bite wisavuye? Please. Hajya twaje shu. None se mwamubiziranyeho. Zamuka. None se reka mubaze byari ikintu kinyobeye. Zamuka. Mubiziranyeho se? Tubiziranye hatanyumva. None se umva muretse ngiye biri kuncanga. None se wowe se nawe uri muri gahunda zabo? Izihe gahunda se? Nyine gahunda bapanze. Niko we muko none se bimeze bite? Niko muramwisetse bimeze bite? Ese mumbwire mani. Mubase ko ndawisetse asetse bimeze nyine nitwe twabipanze. Nyine bimeze gute? Ese mujyanye aho mugiye? Tumujyanye hano. None majyanye. Nese bigenze gute? Mubase reka kwica umuntu. Muretse nese ibyo birimo. Nese reka mumbabaze. Kamera muretse nyine. Nese mubaze. Amafaranga yacu yaduhereza 200,000. Ndetse bimeze bite? Biduhereza. Semana umugore ujya hejuru y'umugabo. Semana. Uremera kuduha amafaranga Muri kuri kamera usiko bino bintu bari kubifata ase mwaretse hano hari akagore ko kamera ibintu ntubifate byo mani ibi bintu baza twica wamuvuyeho wambabariye reka kamera akira telefone mamagara wa mugore wa muhungu yamwige ase uri mubi mani yazanye imikino uri mubi mamagara wa baba wa musore fata umuntu ase uri mubi ase nkihamagara ase nanjye ashaka kunkubita ndakura nica umuntu akagore ibintu makanya haguruka kambaye nk'urumata fasha telefone kamerama fasha telefone nkwereke mamagara wa muhungu we ya mana yanjye ase wamuvuyeho oya reka tumubwire waretse kumuneka uri mu biki uretse gusara ese uri mu biki mani ndakura nkubavuga kuri mu mani ndakura ese uri mu biki mani ndakura yankinishije bihagije mani nakankinishije wambwiraga wareka kwifata nka marayika ica umuntu yafashe kubita umuhanda uramurekura murekure Fata mani ndamwica ndakura cyangwa mwice ndakura ndakura kunyica mani sheri fata ibyo babahamaga ni ibiki mani mufate fata sheri Mani nka data abantu barica umuntu muri aho nimunatabare uri mu biki waretse gusara urasara umunwa utarwanira abagabo kubita mani uwo ni umusazi ava ariko ase baba semana waretse waretse kurwana mwana waretse kurwana iyi ni surprise mwambwiraga mani ndakura Mbare makanike mumuvana aho hantu gafata gutya nagucika ubundi bite byawe iyi niyo surprise wambwiraga wowe niyo surprise wambwiraga ahubwo tuziko tumusiga tumumushyinguye amahano ibiki se ureba ibintu muri gukora ni nkaho ubundi wabaye iki ubundi mwanyweye ibiki nagucike mujyana mu rugo wabibaye ngombe cyangwa ushote umugeni ndashakaga wambwiraga iyi namba niyo mumamagayemo tuje umbwiye ngo iki Mbwire niyo mpamvu nanze kubivuga nanga kuvuga ikiri imbere ntabwo tuje umbwiye ngo surprise niyo nyine umusekera umusabasaba nkagira ngo ava Hasi wewe gera. waje ukamukunda. Suretse. Wewe waje hano ukamukunda. Fata telefone. Fata telefone. Ujyane telefone. Kamerama, uravayo, uragenda cyangwa ntabwo ugenda? Uragenda wese. Baseka mu bibabaje wa mukaritasi, baseka mu bibabaje, baseka mu bibabaje. Ndakumena, uramenera ibikoresho, ndakumena. Nabimena gusa nabija. Ndagukubita urabona abantu bahuye. Ndabija nakazi. None mwamwigize ibiki? Watashye mani, ibintu bamwigize ibiki? Aho hari telefone. Ibintu muri kugira ni ibiki? Hehe. Ibintu uri kugira ni ibiki? Mwetse gusa. Phone ni yanyu, phone ni yanyu, phone ni yanyu, ifone ni yanyu, mundekure, mundekure. Yizane. Se murambaza iki? Se mwandekuye? Sawa. Yizane. Ndekura, ndekura. Se abakaita Wewe rekuza. Cameraman, man, zimya mani, zimufashe. Se man, wewe ko mwamfashe gute? Se mwamfashe, se mwandekuye? Zana telefone. Yizane se nyine. Niviremo. Telefone. Mana yanjye, mbega abagore! Mani, zana telefone. Shamba bari mwabura gutabara bene wanyu b'abaturanyi banyu. Asa bite, asa bite? Zana telefone. Asa bite? Zana telefone. Asa uyu mugore arambaza. Phone ni yawe, ni yawe se? Semana, uyu mugore barambaza iki? Ni yawe. Zana telefone. Nese kandi ubwo nebe busara. Zana telefone cyangwa jyane kamwe. Phone ni yawe, se wandekuye? We, zana telefone. Uranyitira mikoro. We, nwarete kamera. Nware mikoro. Zana telefone yanjye rero. Mwana, ukumbangamira mu Telefone nigendere. Irukanka, mwirukanka nyine, mwirukanka. Asa muriteho, reba n'abaturanyi bumiwe. Akantu k'agakobwa karwanira umugabo kangana gute? Ndaje nko kugira. Wabuze umugabo wowe? Bagiye kuyicara hano kubera wewe. Se mwabuze abagabo? Reba kamerama, mwabuze abagabo? Ndagufata. Wamurekuye, wamurekuye? Asa Yandekuje. Kagore. Nawe. Mwana yanjye, irukanka, mwirukanka ko mumujyane, mwirukanka ariko. Uramfata. Munyere hano. Urajya he? Urajya he? Mwirukanka ariko Awe, bari banyishe. Oh my God, reba akazi katoroshye. Ai, eh baba we, awe, baranyishe, abantu bahuruye. Awe, nari mpfuye, nari mpfuye. Wari kiriya gihungu. Nari mpfuye. Wazamuka nacyo akagikubita akakica. Ngiye nyura hano. Nyura ahangaha njya hehe kuko Nese njye nanjye. urifuza iki ubundi wowe? Kajya kure, kajya guhana n'abari abantu. Ujya kumara iki? Hama hamwe. Kanigende, kanigende. Hamwe. Ujya hehe? Nari Ujya. mpfuye. Ndavuze ngo hama ahangaha. Betse, se urajya he? Urajya, urajya. Nese murajya. Phone cyana. Njye nshaka telefone. Yimwaka, yimwaka. Ati iyo phone ubundi murayishaka hiki? Nyine murayishaka hiki? Murayishaka hiki? Akira sha, iruka. Si murabona turi mu gako. Zana. Kunda wigize. So wandekuye. Man, nyura hano. So reba hano kubiti kumukuta umugere ku manuza ye. Buro yamenye wakira ahandi. Simana, mbega abagore. So sema man, wazanye iyo telefone. Wazanye iyo telefone. Wazanye iyo telefone. Simana yanjye, turabigenza dute? Wazanye iyo telefone. Ariko mwamwanyweye ibiki? Mwamwanyweye ibiki? Mwamwanyweye ibiki? Mwamwanyweye ibiki? Ese man, wazanye iyo telefone? Urantangira ndetse. Ndetse undi mwanyurayo mutashye. Wazanye iyo telefone? Mwaretse kurwana nk'imishwi y'inkoko. Fata akaguru, fata akaguru nibwo. Fata akaguru hejuru. Afata akaguru. Kubita, urekura. Simana yanjye. Wazanye iyo telefone wa mukobwa we? Waretse man, waretse intambara. Waretse intambara. Waretse intambara. Wabwira uriya mukobwa wakazanira telefone ubundi. Ubundi uri kwitwara nk'abagore. Wazanye iyo telefone ko ari guteza ibibazo? Nyine wazanye iyo telefone man. Ibindi bizaza. Mwa telefone ye ariko. Iri guteza ibibazo. Muhereze hari, genda umuhereze. Man, Nadusaba imbabazi mbone kuyimuha. Nashaka gusaba imbabazi. None se nanjye ndagufata gutya none. Urayimuha, ntabwo uyimuha? Muhereze. Saba imbabazi hanyuma. Nawe se. None se Nawe ngo saba imbabazi. reka nkubaze ikibazo. Hari icyo None kuyigira iki? Ariko se Uramufata, nanjye ndaguhonda. Ndetse reka nkubaze. Nyine reka nkubaze. Gabiyanta. We uri mu biki? Uri mu biki? Uri mu biki? Ndagufata akaguru ndakamanika. Wanyujije bano bagu. Kubita ingoro wacu. Uyu musore muramushaka iki? Ako mwasinze. None mwasinze. Mwasinze ibiki? Nawe urakurinde mwana. Nahaguruka. Wamwatse telefone. Mufate mufate. Wewe gafite imigeri. Gafite imigeri. Gafite imigeri. Iyo telefone hano wagira uwongera urangiye mbere ndagukubita. Murekure umwana yigendere. Mana irukanka witahire. Yo urambaza iki sinafa. Ari ikintu wamaye, ari ikintu wamaye. Mana ishaka wigendere. Genda ikuzane. Ari ikintu wamaye. Nyine ari ikintu wamaye. Ari ikintu wamaye. Ari gahunda mfitanye nawe. Twumvikane. Ari gahunda mfitanye nawe. Mereza telefone. Ako mana. Siko ibintu muri gukora baba hano. Siko ibintu muri gukora baba hano. Nayihaye cameraman. Ase. Ndagafata inunza. Nagakanda. Kamva inyuma. Kamva inyuma. Kamva inyuma. Kamva inyuma. Twagiye. Umusore twigendeye. Twigendesha. Twigendeye. Fata ibya. Fata ibya. Zana izo nkweto natwe tuzijyane noneho. Tuzijyane. Ruzane ruzane. Yo nuzibika. Yo nuzibika. Fata ibya. Fata ibya wigendere. Genda sha nushaka urwo turujyane none tureba aho azagukura. Tureba aho uzamukura. Ibintu mwamwigira ni. Mana. Waje. Yesu urambaza iki? Yesu urambaza iki? Telefone yacu si wipa. Telefone ira ni yawe. Semana. Kabona mama nkuba arambaza iki? Fasha mikoro nongwereke sasa nonge ni. Mana fata. Fata. Yesu murambaza iki? Mana ugiye kugukubita. Wanzanye. Wanzanye. N'umugore utanga. Fasha mama. Agufasha. Fasha mwere. Agufasha. Iki? Se murambaza iki? Kamera bizimye, bizimye twigende. Sha, urangera imbere ndakwasa. Aha ngo aha sasa rero. Ngaho ngwino. Ngaho ngwino. Va mu nzira. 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 Aya, amabuye sarimo. Nyina amabuye ware. Kamera mama mubwa kurarabwe. Rirekure nyine. Ngo rirekure, rirekure. Nyine rirekure. Ay ay oya. Mane have. Mane byarangiye. Mugera mujye kureba uwo mwaje kureba. Nese gahunda mfitanye namwe. Mane wambabare. Mane waretse kunsariraho. Mane se nkisoreza ibyanjye nkigendera. Karimwe mwawe. Uyu mutego mwamwanize. Mane wanetse. Mane uretse kunkubita mane. Nuko umuntu yitonda. Sureba kuri wamvuyeho. Wamvuyeho. Wavuyeho. Mane wamvuyeho. Mane. Ese we. Mane. Mwa ese bwo mugiye he? Mane abakobwa ndo abadutumyeho. Mane mugiye he? Mugiye he? Mane wakurukanza ukabasiga. Mane rukanka ubasige. Itahire mane. Itahire. Mane nge nawe nongera kwiruka. Igendere mane basige. Irukanka bihorere. Baba we. Mbega inkobwa. Reba aho barenze. Rebera nukuri. Kamerama. Sha. Mbega akazi bite? Bari kurwana sha bakankubita muri aho. Imunanyize sha. Murantabara birangiye se. Bimeze nk'abapolisi bahahandi. Bana we. Kamerama. Ari mpfura. Reka manze nduhuke. Sha hano bazankubitiramo pe. Mwabantu ku mubiri twaragowe ariko nanone bari abakobwa ibintu bankoreye. Bari bambeshye ngo ni surprise ko yaba surprise ahubwo ninjye bayikoreyeho. Gusa nyine nakundi twabigenza nagombaga kubikora kubera ko nanjye nasanze byabaye. Gusa nyine mwe twabanye ubwo namwe mugire icyo muvuga mujye muri comment mugire ikintu mumbwira kabisa. Ibintu byari danger ni hatari. Bankomerekeje hano nakomeretse amaguru yabaye nk'ay'ihene. Heba imyenda yabaye ngo naje nambaye neza ngo ngiye mu kirori yewe. Bari bantumiye uraseka. Uraseka iki? Bari baje bambwiye ngo ngiye mu kirori none mu ndebere uko mbaye. Cameraman wabyerekanye. Isekere nyine kuko utarubirimo. Nari mwakoze kubana natwe. Tubane mu biganiro bitaha. Kigali 250 izagaruka no butaha.